ijuru tujamo ntabwo ari ivanga mutungo iyo uhuye na Yesu icambera akora agutandukanya na karande akaguhuza n'ico yakugambiriyeho igutabaye batarabyikorera barabigabanye nibyo ariko igutabaye batara byikorera Yesu nta kindi yavuganye nabo ngo yahise avugana n'uwapfuye aravuga ngo muhungu ndagutegetse byuka ngo afate umwana amuhereza nyina Imana ishimwe ko ibyacu bitayoba uwo twahuye nawe n'umuhesha ndafashijwe uyu Yesu twizeye n'umuhesha Haleluya! Uyu Yesu twizeye n'umuhesha. Icyo ashinzwe n'ugufata ibyo twari twaranyazwe akabihuza natwe. Ngo Satani ararwana ariko si umunesha. Nakubwira ko ibyawe birangiye. Uzamubwire ko atari we tangiriro. Perutse kubwira abantu ngo Satani nakubwira ngo mu mugi wa Kigali uzahasonzera uzamubwire ngo no mucaro ntapura yawe nari abantu ko batanyumvise mbagire nte nakubwira ngo uzasebera Nyarugenge uzamubwire ngo no mu burasirazuba nta nkingi yawe yashigikiye nakubwira ngo ugiye gusebera komana yanje karuruma uzamubwire ngo nimusanze ineza y'Imana niyo yanyoroshe Yesu muhura ntacu ufite akakubera byose Yesu muhura abantu barakubwiye ko byarangiye akakubwira ngo rata ninje tangiriro mana ishimwe muhura abantu bakubwira ko ntacu uzimarira agahita akora ikintu kizatuma abantu bamenya ko hari ico wakwimarira muri hano ngo mukomere Yesu amashiri ndashimira umushumba ntabwo tukiri inshuti twabaye abavandimwe abantu tubana buri munsi barabizi ntabwo kunda guteranira ahantu batantumiye ariko numvise mukumbuye cyane ko kuva twamenyana sindicuza hari umuntu mumenyana ukicuza ariko kuva twamenyana ntabwo nigeze nicuza hanyuma rero narimba kumbuye naje ntarabwiriza nje kureba uburanga bwanyu hanyuma nje no kumva ijambo ry'Imana ariko bibaye ngombwa reka mbasuhuze mu ijambo ry'Imana mu minota mikeya dusigaranye ntabwo nkunda kwica gahunda ndashimira Imana yarinze mwebwe mwese ndashimira umukozi w'Imana Davide na muhamagaye navuga ndi kumva uyu munsi ndaje kwa Bishop Olive arambwira ngo ntabwo namusiga azamperekeje nawe Imana imuha umugisha mushumba rakoze avuze ku mirimo n'ibitangaza Imana yankoreye naje hano umushofera ntwaye ariko nagarutse nitwaye ba protokole babibonye ukuntu ndi kwinjira muri parking je ko kuwacha niwe ni mana irana mwenyegereza ko twatewe mu rugo rw'Imana zashishira mu bikaribya akagasura dufite ni Yesu bibyishimo dufite ni Yesu Kwibazari ko barahebye ahirwa uwacani we ni mana murekera ko soma ijambo ry'Imana turasanga mu butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu ko bwanditswe na Luka
Butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Luka ibice birindwi murongo wa cumi n'umwe hanyuma twumva icyo Imana ishaka kuvugana natwe muri iyi minota mikeya. Tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko igira iti dufite Imana idusubiza agaciro kandi ibyo kutwambura agaciro bigihari. Aba bantu ko batanyumvise biragenda bite? Narimvuze ngo insanganyamatsiko iragira ngo nukuri dufite Imana idusubiza agaciro kandi byo kutwambura agaciro nabyo bigihari. Burya ni byiza kubyina insinzi uwari uzi kuzatsindwa gihari. Abantu ko batanyumvise ni byiza kubyina insinzi wari utegereje kuzatsindwa agihari. Abatananiwe gusa mukomere Imana amashyi. Haranditse ngo ibice birindwi mu butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Luka umurongo wa cumi n'umwe aravuze ngo bukeye azura umwana w'umupfakazi bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini abigishwa n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Uwari upfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo mu mudugudu bari bamuherekeje. 13 umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi aramubwira ati wirira mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Ndashimira Yesu n'umugabo mwiza atandukanye n'abandi bose wahuye nabo. Yesu muhura ufite igikomere akakubera icyomoro. Yesu muhura ntacyo ufite akakubera byose. Yesu muhura abantu barakubwiye ko byarangiye akakubwira ngo rata ninje tangiriro. Mana ishimwe. Muhura abantu bakubwira ko ntacyo uzimarira agahita akora ikintu kizatuma abantu bamenya ko hari icyo wakwimarira. Muri hano ngo mukomere Yesu amashyi. Yesu muhura hari amajwi mabi wumvise agahita atesha agaciro agahita guha ijwi rivuga ngo humura ndi kumwe na. Aha ni mu mudugudu witwa Nayini. Uyu mugore Bibiliya ivuze yashatse nk'uko abandi bashatse agira ingorane apfakara akiri muto. Mu muco w'Abisirayeli iyo wapfakaraga udafite umwana w'umuhungu itegeko ryavugaga ko ibyawe bikwiye kugabanwa wowe bakagusenda. Ariko ndashimira Yesu udakangwa n'amategeko ahubwo akora ibihabanye n'iby'abantu bategeka kuko wari hejuru y'itegeko ntabwo Yesu aba munsi y'itegeko. Abanyumvise haleluya. Ntabwo ari munsi y'itegeko ahubwo wari hejuru. Gusa ndi munaniwe ngo dutahe. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite nitwifuza undi murengezi mana wadutabaraga misi ya kera Stai per contare di te. Oh!
Mbonye marayika ari kwandika gasinya. Mbonye yanditse arangije arasinya. Ateye kashi. Arambiye ngo azanwe no kwikorera imiruho. Isi maze igihe twikoreje. Wapfushije ubukwe mu kwa gatatu. Kandi waruzi ko buzaba. Ariko umva uko Imana ivuze. Iravuze ngo kuko warindiriye mu nzu y'Imana. Imana ikoze ubukwe ku muntu wese umaze igihapfisha ubukwe. Nari mvuze ngo Yesu ari hejuru y'itegeko, ntabwo ari munsi y'itegeko. Uyu mugore umugabo arapfa, baramubwira bati tuva gushingura uji wanyu. Itegeko nturizi, umudamu ati ndarizi, na ntuza ryaramugonze, na ntuza na ntuza. Ariko njye sindagi wacu, batumva mbese. Marigarita ko bamusenze akemera, ndati ni Marigarita. Nyirabishimbo ko bamusenze ntiyagiye, undati ni nyirabishimbo. Weho witwaje iki, undati mu nda yanjye harimo akantu. Batuvuze, undati mu nda harimo akantu. Bati kamahirwe ya mbere gucitse wava mu buzima bwacu ukagenda ukaje iwanyu. Undati nubwa ya mbere nshitse, ndabizi ko hirya y'amahirwe ya mbere hari na ya kabiri. Mugisha utanga mwami wanjye ntiwongera umubabaro abakumenye bafite amahirwe no kumusimuri wazakomera. Batina ya kabiri azaburizwamo. Naringize ngo nkubwire ngo imitego baguteze ntabwo ikuraho isezerano, ariko isezerano rica mu mitego. Ko batanyumvise, ntabwo imitego ikuraho isezerano, ariko isezerano rica mu mitego. Mugora arabyara, babona byaye umuhungu bataka gahungu se ko uwashakisha ukuntu kapfa. Naringize ngo mbabwire ngo Satani ararwana ariko si umuneshi. Nakubwira ko ibyawe birangiye, uzamubwire ko atari we tangiriro. Berutse kubwira abantu ngo Satani nakubwira ngo mu mujyi wa Kigali uzahasonzera, uzamubwire ngo no mucaro nta pura yawe nariye. Abantu ko batanyumvise mbagire nte, nakubwira ngo uzase
burasirazuba nta nkingi yawe yashigikiye. Nakubwira ngo ugiye gusebera ku mana yanje karuruma, uzamubwire ngo nimusanze ineza y'Imana niyo yanyoroshe. Mugore banarwanya umwana birangira umwana apfuye, ariko ico dukundira Yesu nuko n'urupfa rufiteho ububasha. Aba bantu ko batanyumvise, mwene wanyu ukomeye burya ntabwo urupfa rufiteho ububasha. Ntuzi kubwira ngo ariko ngo bazi ico ndico akihonda kugatuza, burya we yarangira imbaraga z'urupfu zifitwe na Yesu niwe uzinetarariza akazitesha agaci. Naho kubwira ngo arakomeye, ntabwo akomeye. Hakomeye umwami w'abami ufite ijambo ku rupfu. Abantu ngo bumviye inkuru baravuze bati dushingiye ko uriya mugore umugabo we yapfuye n'umwana akaba apfuye. Babatumva rero gahunda ni ugushingura no kugabana. Umwe agahamagaza umukarani uragutwaza, tuzi gahunda ihari se. Wa mugore amahirwe ya kabiri nayo yamucitse, uwo muri kumwe mumbwire ngo n'amahirwe ya gatatu aracyariho. Mana ntikorera ku mibare kuko yitegeka imibare. Mwagahamagara nyirasenga ati mbeshanga wa mukarani wawe ukorera Nyabugogo mubwire ze tuje gushingura, ariko aniragufasha ibyo uraba wagabanye. Uje gushingura kaza azanye n'umukarani. Bahageze bati madamu ntabwo ari wategura ku gatumbi vuba ngo tuje gushingura ubundi tugabane. Madamu ati ariko se mwaba mwitonze. Bati ariko turitonda urazura. Iyo abaye uzura uba utarazuye umugabo wawe. Ndati rero mureke nitonde. Bati ntudukinishe, turabizi ko uri umuteramwako. Iyo uri mu kigeragezo umuswa n'umuhanga bakwigiraho. Buri wese akuvuga uko ashaka, buri wese agushushanya uko ashaka, ariko uko byagenda kose ntabwo yakuraho umugambi Imana igufiteho. Umugore igihe agitunganya umwana, abandi batumva rero ntabwo turategereza ngo ari gutunganya umurambo ubwo twazanye n'abakarani. Buri wese nabaragabana, noneho tubitondeke hamwe kuko n'ubundi wapfuye ntabwo arazuka. Batangira gutondeka ibyo baratwara. Umukuru w'umuryango ati maze rero ubwo buri wese atondetse muhe mubishize, buri wese ashire hariya tubanze twikize uyu murambo. Uwasanga umurambo hano yaduseka. Bari bati ngaho na musore vuba tujye gushingura, ubundi ubwo tumaze kugabana turaza buri wese ari kwitahiriwe. Naho bari kugabagabana Yesu aho yarari yari yabimenye. Korera uwo muri kumwe mu kiganza umumbwirire ngo nubwo utari kumenya aho Yesu ahagaze ariko arahari. Pande zose urahari Mana, pande zose urahari Mana we. Pande zose urahari Mana. Abatananiwe bakoma amashyi. Pande zose urahari Mana. Urya ubana n'abafite ababyeyi bombi, ariko urya ubana n'imfubyi nyakamwe. Pande zose urahari Mana. Amashyi ari he? Urya ubana n'abakomeye cyane, ukabana n'uwo babona woroheje. Amashyi ari he? Ariko se uko wakwihutisha ibintu. Mukome amashyi muri kwihuta kumwe. Turashoje.
benshi ikabana n'utari wabyara numwe muranyumvise se burije dutahe minota bamaye irarangiye ingo ariko mureke dusoze ese ni weho muyobozi mushumba nawe ndi kubona yafashijwe ariko rata ngewe mbonye ibicuba ibicuba murabizi namwe niko muvuga mbonye ibicuba byuzuye amata mbona imbere ya buri wese hariho igicuba imana irambwira ngo mbwirire umuntu wese uri mu iteraniro ngo nje kumumara umwuma isi imaze igihe imuteze ufite umwuma ariko imana ishimwe ko watinze aho umuti w'umwuma uri yesu ngo aba yabimenye ngo aba yagize ate aho yari ari kuhava n'amaguru ujya inayini abahanga baporopoza bavuga ko rwari urugendo rw'iminsi irindwi ariko kubera ko ashoboye byose yakoze urugendo rw'umunsi nijoro ahura n'abikoreye ikiriba aba bantu ko batanyumvise ahura n'abikoreye arababwira ngo nimuture bati reka da ntabwo wamenye ibyabaye tugiye gushingura nimva twayiguze yesu atabahuye nanjye aho gushingura barashima bati none imva twaguze yesu ati mbere yuko mpura namwe nabanje kurenga imva mwaguze impamvu utari wapfa kandi abacukura urwobo badasinzira mbere yuko uhura na yesu abanza gutesha agaciro imva bacukuye baramubwira bati yesu uyu mwana wapfuye na se yarapfuye yesu ati ni akazi kase niba se yarapfuye bakamushingura uyu we mutabaye bataramushi ibyatwaye abandi ntibikigushoboye haguruka utere haleluya birirwa bakubwira ngo iwanyu hariyo karande ngo nta muntu ngo ugera ku myaka 50 ngo ntawe ugera kuri 70 ngo ntawe ugeza yesu wizeye arusha agaciro karande ziwanyu urw'abandi bapfuye ntabwo ari rwo uzapfa ijuru tujyamo ntabwo ari ivangamutungo ni umuntu ku giti cye ndikumva mfashijwe haleluya abakubwira ngo ba nyoko wanyu ntabwo babyaye birabareba ijuru tujyamo ntabwo ari ivangamutungo iyo uhuye na yesu icya mbere akora agutandukanya na karande akaguhuza n'icyo yakugambiriyeho abati nimuture bararebana abati hagiye uri kutubwira ngo duture n'indi umwe muri batuyisi wa wundi wakijije nyirabwo wa simonira ati nanjye ndamwibutse yazuye razara atitaye ko iwabo hari kiriyo undi ati nanjye ndamwibutse niwe wahumuye barutimayo undi ati nanjye ndamwibutse mu nzu y'imbohe niwe wakuyemo petero ati none bya bindi twagabanye abandi bati hagira uwihuta aje kubwira abakarani babe baretse kubyikorera igutabaye batarabyikorera barabigabanye nibyo ariko igutabaye batarabyikorera yesu nta kindi yavuganye nabo ngo yahise avugana n'uwapfuye aravuga ngo muhungu ndagutegetse byuka ngo afate umwana amuhereza nyina imana ishimwe ko ibyacu bitayoba uwo twahuye nawe ni umuhesha ndafashijwe uyu yesu twizeye ni umuhesha haleluya uyu yesu twizeye ni umuhesha icyo ashinzwe ni ugufata ibyo twari twaranyazwe akabihuza natwe mu mukomere amashyi mwaguruke dusenge haguruka dusenge umaze iminsi wumva amajwi akubwira ko byarangiye
Yesu wiringiye niwe tangira akaba niherezo niba yaravuganye n'uwarupfuye weho muvuganye utarapfa surafashijwe haleluya haleluya ibyacazaho biherereye nubwo babigabanye adutabaye batarabyikorera turagushimiye tutuskelemont zamura amaboko yawe maze iminsi uri gukabakaba amajwi akakubwira ko ibyiza atari wowe bikwiriye umaze iminsi ushaka inzira ukayibura ariko ndaguhanuriye Yesu wizeye ni umuhesha icyo ashinzwe ni ukuguhuza n'ibyawe icyo ashinzwe ni ugutesha agaciro ibyo abantu bakuvuzeho akaguhuza n'ibyo yakuvuzeho turagushimiye mana yacu ise w'umwami wacu Yesu imana itarobanura ku butoni imana yadutekerejeho ikabona ko turi abakwizerwa uremera uduha umwana wawe aza ari umuhuza aza ari umuhesha abataragiraga izina tugira amazina abatari ubwoko duhinduka ubwoko abari inyuma twigizwa hafi abataragira agashinge na rugero ubabera rugero abatari bazwi ubagira ibirangirire tugushimiye ineza yawe wowe wemeye gutanga umwana wawe si yari yaradukakaje si yari yaratubaze nta kinya isi nta mbabazi yigeze itugirira ariko yasaje aza ari imbabazi akuraho amazina twiswe n'iminsi atwita amazina meza ndetse duha izina ryiza aravuga ngo turi abana b'imana turagushimiye ko uyu mugoroba utubereye umugoroba w'umunezero burya kuba bigeze kure ntibivuze ko bitazarangira turagushimiye kudutabara utitaye ku marira twarize turagushimiye kudutabara utitaye ku minsi tumaze mu kigeragezo turagushimiye kudutabara utitaye ku magambo bavuze turagushimiye ko waje uri icomoro kiruta igikomere twakomeretse tukwakirije amashyi kandi ntabwo tuzakuvaho uri isambu itarumba uri igiti cy'inganzamarumbo imana irambwiye ngo nimwubakwe nk'amabuye mazima mbonye marayika ashyiraho timasi mbona ari gushyiraho nivo arambwira ngo aratwubatse kugira ngo iminsi itadusenya arambwiye ngo nimbwire umubyeyi mushumba bisho imana irambwiye ngo nimubwire ngo waratatse irumva warayihamagaye irakwitaba iravuze ngo ikimenyetso ni uko abangije izina ryawe n'abakuvuze uko utari imana ibateje umwete kugira ngo bagaruke bapfukame imbere yawe bagusabe imbabazi ubyinye insinzi abari barateze imitego kuzatsindwa bagihari imana ibategetse guca bugufi iravuze ngo niyo ibikoze kugira ngo barambarare imbere yawe hanyuma nawe elezote de tayivene ubabwire ngo iyanyimitse nikomeje kumpagararaho mana ikwaguriye imbago tegura urugendo rwihuse nimo mbona ivugabutumwa dosike fayidene finirane mu bubirigi
zone trade faizeni umugabane wa Amerika niko imana imbwiye niba mbona imbere yawe handitse ngo etazini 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 je de pofka sone die mani rambwe ngo ninkubwire ngo yongeye yongeye kugutereka kukizo kugira ngo guruke mu yandi magambo mani ivugura ingendo z'indege iravuze ngo kandi kuko iziko witeguye gutanga imbabazi ibateyemo umwete wo kuza guca bugufi descone paiveni mani rambwe ngo umuntu wese uri mwiteraniro nazamura amaboko yombi mani itanze imibereho mani itanze ubuzima burambye mani yavuze ngo nubwo iminsi ari mibi ariko yemwe abarindiriye mwakire gusimbuka iminsi mani ikomeje kwagura ikoza makwe imani ikoza makwe imani ikoza makwe imani ikoza makwe imani ikoza makwe irambwe ngo nkubwire ngo imbaraga zirwanya umugisha wawe were umwanya imani ziciyemo iziteshesha agaciro ni wakire guhura n'igisubizo kirambye tugukomeye mu mashi haleluya mani kije indwara zidakira mana iduhaye kwishima hejuru y'ibyaha kandi ibyago biraduhunze tituzakuvaho ubwo dusubisha agaciro ibyo kutwambura agaciro bigihari tugukomeye mu mashi twakiriye agaciro duhaye none niteka ryose amen.